Hold up, people and lovers everywhere. If you know that you are in the country or outside of the country, reka tugwereze ikaze tukubwira ngo uri umuntu w'ingenzi wo fata umwanya ukadukurikira, waba uri mu ntara y'Iburengerazuba, ahantu hose waba uri, umenye ko uhawe ikaze kuri Western TV. Narangije kumenya n'umungu wanyu Ivan Tracy, the talent supporter, the survivor boy, hard worker, papa vibes, conquer boy, umuhizi nyawe, changa boy. So, you already know, uyu munsi twagiye mu iyo hejuru aho bita mu cyaro, twagiye kure umuhungu mwamenye cyane. Yagiye avugwa inkuru nyinshi zigiye zitandukanye, avugwa yuko yaba yarashakanye n'umutate umurusha imyaka 35. So natwe twahigereye kugira ngo ndari mumenye ukuri, ese koko nibyo ubu ngubu baracyamana cyangwa se ntabwo bakibana baratandukanye? Reka tutangiye tuguhereza ikaze kuri Westside TV South Tech. What's up? Yes sir. Ngo bimeze gute papa wanjye? Cool bro. Ndabona handi peace kabisa ma uri umuntu w'umusaza byatari. Ndabona wambaye Jeff King music, ubundi bino bishatse gusobanura iki mbere yuko tuguhereza ikaze? Njye ni imyenda yanjye mba niyambariye gutyo gusa tu. Jeff King sinari naryo ni ryawe. Icyo numvamo ni umuziki gusa, nta kindi. Wowe icyo wumvamo ni umuziki. Naho King ibyo ntabwo ubyumva. Siko ari abamenye. Naho Jeff. I don't know. Numva ngo ni Jeff umwami w'umuziki. Yewe umusaza, reka tuguhereze ikaze kuri Westside TV. Ubundi bimeze gute mu buzima busanzwe? Man, twagusanze nagusayo, ni imvura ni danje, abantu bari kubibona. No kuba turagirana ikiganiro kinini byatari ni ukubera imvura nyine tunagira, ishobora kutabidukundira. Ubwo nyine nidukundira turakomeza kandi nabyanga ntari bi. Ubundi tubwire mu buzima busanzwe bimeze bite, amakuru y'inaha muri iyi minsi? Okay, murakoze cyane tu. Amakuru y'inaha ni meza cyane nyine. COVID nyine ni danje, tumereye nabi ariko ntari bi. Abakora turanakora nta kibazo. COVID sina inawe bimeze bitari, umuntu ushobora kwibaza akavuga ati COVID ni y'abantu bo mu mujyi gusa, ubundi COVID naha bimeze bite? COVID ni igihugu n'isi yose tu. COVID na agrobanura ntaribi. Umuyirinda gute? Umuntu ashobora kwibaza akavuga ati se safety bimeze bite, safety yinda COVID gute? Nukwambara neza agapfukamunwa. Ugikambara se? Ndakambara. Ukanakaraba Nagenda nyabwo sanitize. Ikutaye duhazi ngo twitere uko nyine amahirwe tuba dufite yacu. Tuba dufite yacu, tuba twateye imbere ya hose. Ya Safetech ubundi bimeze bite, sibyo? Umuntu ashobora kwibaza akavuga ati uko biri kose Safetech ni izina ry'ubuhanzi, ubundi Safetech amazina asanzwe yitwa nde? So akona kari kanyuzemo gaciyemo. Amazina yanjye y'ababyeyi Nsabimana Theoneste. Theoneste. Theoneste? Je. Theoneste. Yeah. Ni gute wavuye kuri Theoneste ukabugeze kuri Safetech? Bihurira he? Nyine ndi umuhanzi, ndi umuhanzi nyarwanda. Iryo zina Safi ni izina ryiza cyane nkunda. Teke noneho ni umuteki, njye ndi umutekinisiye. Twagusanze ku kazi. Nkora TV, nkakora radio, byose. N'amafone. Byose ndarepara tu. Buri kimwe cyose wogerayo tu. Safetech. Reka dutangire. Uri umuhanzi, tugiye kuri umuhanzi, niba bikoroheye watangira uduhereza freestyle, ubundi ibindi bibazo tukaza tubizaho nyuma. Urwo ngukunda ntirubi inyuma y'imiyenzi, ruba mu mutima wanjye. Reka nkwambikiye impeta, ibi kimenyetso cy'uko ngukunda. Nzakurinda gutsikira, nzakurinda gusitara, nzakurinda kubabara, nta mbeho izigera ikwica, nzagufumbata sinabigiriba, ngura bizima. Nabanga musaza. Yoyo nabanga, murumva rero Safetech twamugezeho, duhita twinjira no ku kintu cyatuzanye ahangaha, ku kintu cyatumye tuza ahangaha. Iyo ndirimbo wayiririmbiye nde Safetech? Tubwize ukuri. Ubwo nawe uraje umbaza uti ko twakubonye mu itangazamakuru, abanyamakuru ndabizi, ntabwo ubundi nicyo kintu cyatuzanye. Iyo ndirimbo wayiririmbiye nde? Ubwo se ushatse kumbwira ko nayo iririmbiye uriya mutate? Njye nabonye, sibyo? Kwanza sinzi niba wari muri studio, ariko hari akavideo nigeze kubona uri kumwe n'umutate ukuntu umuririmbira iyo ndirimbo ngo uzamupfumbata. Siko k'ibyo bintu. Ubwo ntubeshye. Ubundi amakuru y'uriya mutate? Mana uriya mutate ahubwo inamugarukaho cyane. Mana amakuru ye nyine, story ziwe nyine, yaraguye muki? Araho ameze neza. Yaraguye muki? Yaraguye muki? Ndashaka kumuvuga uriya mutate, ntabwo mpa nshaka kumuvuga. Akenshi nyine inkuru zaratambutse hirya no hino nyine, urumva ibiganiro bitandukanye ngo ni umugore wanjye, ni shuri wanjye nyine. Okay, biriya byaratambutse nyine, ariko nyine ku mbuga
nyinshi na YouTube no kubitangaza makuru byinshi. Okay, narabitambuke mvuga ko bira bintu nyene bese bitari byo nyene byapfuye bira byararangira. Bese wagira yari yandoze tu. Ariko yigeze ku mugore wa aya ko umugore ubwo uzi ubwo ijambo yigeze kuba sheri wawe eh sawa aho yigeze kuba sheri wawe uvuga ngo urakoze kumbabarira urakoze kumbabarira eh ra yigeze kuba shushu yigeze kuba shushube yeye yigeze kuba shushube ariko manu wenda gira utubye sibyo igihe abaguri kumwe nuri ya mukecuru sibyo nuri ya mutate kukashobora no kuba urete kuba byaye mama ashobora no kuba byaye tate wanje sibyo Ujye abaguru kumwe nura mutate mugenda mu muhanda ubundi wumva kumeza uti ahubwo manzu mbaze ngo shushu a ari he shushu a turaza kumugaruka igihe abaguru kumwe na shushu b mu muhanda eh agato kiku kandi wumvaga bimeze bibi buriya numvaga biri kurutu umvuga bimeze neza ewana eta turamutate mana yakiwe mpeka mpeka ariko cyatumye mukunda mana bitukira kuragaragara niki cyatumye mana umubyeyi ugoheresha cyo igiporezo akakumenyera akakubyira ati cyana cyanjye nyuranga nago Yari yaragwaye ku masamba yaravuze ati abantu mwana shushube wanjye agomba kugabana oya njyewe bura amasambu yiwe nayareke ayahenge njyewe umvuduro wowe warusha ku rukundo mana sinajya dore hano sinajya mu murema ngo ndayenge wowe warusha ku rukundo urukundo rwari urukundo nyine ariko urukundo rugira uba expire dura n'umu ex wanjye n'umu ex wawe kesha mana ariko nawe uratwika koko uratwika numva ngo ni nawe watumye ijya muri studio kuririmba iyo ndirimbo niyo makuru ufite neza iyo ndirimbo ni wowe wayihimbiye guzamupfumba tuzagira ute niki niki azashya urumva asha umva umva nkubyere rero ndirimbo zose nkoze nago mba nziririmbira ra muntu kuko umuhanzi aririmba kiri mu mutima wewe cyangwa se ikintu yabonye hanza ngahagihari ashaka gutambutsa ubutumwa bura butumwa nago nabugeneye uri ya mutati nawe atanabyumva ahubwo akavuga ngo irangoma ni yanjye yiririmbiye wapi iri ya ngoma okay nayivanye ha mu mutima nta muntu nayihimbiye urumva wabibonye ko nari ndi kumwe nabandi bandi urumva irangoma nagariwe irangoma nagariwe hari ibintu byagiye bivugwa cyane bakibaza si uko biri ko suri amutate afite abana sibyo uretse no kuba afite abana afite umuryango nawe ubwa ufite umuryango nk'ubu ngo babana be iyo wumvaga ngo ukundanye okay afite abana afite nabuzukuruza ubu ngo uyu mwuzukuru wenda cyake kumwuzukuru we mushobora kuba munagiye kungana n'iyo mwuzukuru we yumvaga ngo ukundanye na nyogokuru we mungana muri mu kigero kimwe ni iyo message yakwereza ni iki yakubwiraga ye baba uzi ikintu kibabasha kuri iyi se y'Imana no gutereta umuntu ufite abana bakuruta ni haso za danje man ntambuka ngo dore papa ntambuka ngo abuzukuru dore sogokuru nta nimva ndamera urumva ibyo bintu byari bijenye nyine byari bijenye cyane byari bijenye ariko ubu ngubu byararangiye urumva ufite shushu a umumbitse turaza kumugaruka kuri side y'umuryango wawe Nagi twagiye twumva makuru ngo mama wawe yaragufataga akavuga wa gipeti. Urumva ibintu by'ibikonjo ni kiri iki? Hagacye akavuga wa gipeti we wamburanye iki? Wabuza abakobwa bari hano hanze muri aka gace kiwanyu aba mama bakobwa benshi beza. Kuri mama wawe we byabaga bimeze nyo wataga wicaye mu rugo uri kumwe n'umubyeyi. Urakobetwaho n'umubyeyi. Umubyeyi. Ura muntu n'inyuma ya kamera yange ngere bari kumuhereza ibishyi ni iki ariko nyabyumva. Ubu ngeza gutya nkakwereka ngaha wabona inkoni. Yagwa ikintu aha ubugoma. Umva kamera man umbabare naza kukerekana nyine. Ariko nyine umubyeyi bira bintu bakimara kubyumva. Bake baravuza bati peti. Wo twararumbije umwana rwose. Twararumbije ahise avuga ati turakarabye. Umwana araturumbije. Ariko abantu badukurikiye sinzi ramwumva gaciro ko kurumbya. Agaciro ko kurumbya ku buryo umubyeyi yicaraga avuga ngo uyu mwana arandumbiye. Shaban. Bibare atari kabisa. Nawe warabara mu kinyarwanda kiza babyita kirumbo. Wari warabaye kirumbo. Nari nararumbye nyine. Wese urabona ntararumbye nararumbye. Urumva umuntu ntazabyaraho umwana. Urumva. Si warubyiwe n'iki niba utazabyara. Ese warugiye utazabyara? Wowe wamuguhereza uri amutate wa muterinda. Noze nagwaye muteye se. Restaurant hari muri monopose. Warayimuteye yanga gufata ariko warayimuteye. Wapi nago nigeze ninyesebura. Nago nigeze ninyesebura. Ku mutato w'imyaka 93 mwari mwara shushu wawe nago nigeze ninyesebura. Rekareka. Narife. Ya twari tugeze ahantu mama wagukubita. Ubundi mama nyine tubwira uduhereza ubamya tugeze mu rugo mugiye nabaga ntakimvuye mu kazi ngeze mu rugo byagabyifashe gutya.
nyine nabageraga mu rugo nyine ababyeyi bakabona ko ntari umwana mu bandi bana nyine bakavuga bati uriya ni umusaza mu bandi basaza ubwo bambaraga nk'umusaza nyine umusaza akunanye n'umukecuru urumva nk'akato nyine urumva ahubwo ati wowe umaze gukura watweretse ko wakuze nyine uri n'umuntu mukuru uranduta wowe papa kambira ati wowe uranduta urajya gutunga umugore nanjye ubwanjye ntabasha gutereta peti urumva narakubiswe nyine hejuru y'uriya mukecuru n'amagambo comment zitambuka feedback zitari nziza cyane bavuga ati umuhanzi wacu abafana bambyira bati safteke ibyo bintu rwose ntago ari byo urumva ariko feedback ubu ngubu ngena nzibona nyine nyuma yo kumenya ukuri no kwitwara neza urumva ubu ndumva ndi mu nzira nziza ishimishije mbikesha itangazamakuru nk'uko uba wansuye angaha ukavuga uti peti bimeze gute urumva ari umuntu ushobora kwibaza ngo urukundo rubaho ubundi koko urukundo wamukundaga rwari urukundo cyangwa nyine tu washakaga gutwika nk'uko bamwe b'iki gihe babivuga urukundo rubaho urukundo rubaho hari naho rutaba urumva nge rero hariya mbese numvaga nsa n'umuntu urimo kubijyamo ubona imbere yo gukundana n'umuntu urabanza ukabona w'inshuti ubwo rero ubwo bushuti urumva bwahise bushidukamo urukundo ariko wazanditse igitabo mani wazanditse igitabo cy'icyo gitabo cyasomwa urumva byo nyine no kubona ngo titre ngo umusore ubundi ubungubu ugeje imyaka ingahe Mfite 27 uramukecuru afite aya nayo mana nayo ngiye bakureba kakabo nayo nayo ari ikiganiro wigeze gukora mana urumva icyo gihe nari mibereye uvuga ko ufite imyaka 23 oya nawe ujye urebe oke uramukecuru afite imyaka ingahe igera muri 60 na gegegegegegegege 24 apfakaye yaramaze imyaka 20 napfakaye bravo ari iki niba yaramaze imyaka 20 napfakaye wari iki safi nago ubwo ushaka kumbwira ngo narinde umucyura nago nari umucyura ngiye wapi mu kinyarwanda kiza wari ngiyewe nari umunyarwanda ari umunyarwanda aho kujya kumubyeyo kurusha imyaka 40 oya ahubwo nago nigeze utabyumva nabi nge nago nigeze ngamana nawe kujyayo nago ari ukuryamana nawe urumva ni urukundo tu ni urukundo yes after twagiye kuri indi freestyle yawe twifashe na mikro halo mama esuriya ni papa cyangwa papa wanjye n'umusirikare yagiye mu butumwa bw'akazi sitaragoze icyaro ndakubitwa nk'ababazwa natambuka nk'ababara abaturanyi bakanyiruka mama esuriya ni papa wanjye cyangwa n'umusirikare yagiye mu butumwa mani nuvuga ngo n'ubutumwa uratambutse mwene hari ukuntu ufata umuntu iyo ndirimbo ujya kwandika kuko biri kose ni indirimbo ifite amarangamutima ni indirimbo ushobora kuba waranditse hari ahantu runaka ubikuye hari ikintu runaka ugendeyeho iyo ndirimbo ujya kuyandika ni iki cyaba cyarakubaye inspiration ni true story kuri wowe ubuhamya reka tube twirengagije gato ku mutate uburyo wabanye n'umutate ahubwo duhubuhamya bw'uburyo iriya ndirimbo kuko biri kose ni indirimbo ibabaje niba nari true story kuri wowe wayanditse ufite ikintu ku mutima kiri kuvuga ati shaka musaza ngewe rero buriya ubwo njyanye nko mu mateka burunsi wije inyuma mu myaka igera mu muringa yose urumva kandi pole tu sorry nakoze nyine kwa kundi byari umwana urumva urumu mama urumukobwa wowe none ukajya gushaka ugashakana inda urumva itari umugabo ushatse nta icyo kintu abantu bari kudukurikira bacyumvise neza ngo wakuze ngewe mama yashatse afite atwite inda yanjye atwite inda yawe papa wawe atari we nyirayo uwo umugabo baba bari kumwe ntabwo ari papa ubwo noneho ngiye mu gukura nakuze nabi atamfata nk'abandi bana we yari abizi se cyane kwa wundi ukuntu umubyeyi ayijyana akabihisha nge rero nari ndi muntu ntabwo nari mbizi uya umubyeyi papa umugabo wa mama wawe urumva wowe washaka umugore ukayibagwa itariki umushakiyeho urumva
ukabwirwa n'igihe watereye inda oya hari n'ukuntu haba harahiye mbere ukavuga ati we yarabizi we yarabizi nyine ubwo icyo mushimira gusa nyine nuko yafashe mama neza ngo ngiye nubwo atamfashe neza urumva ariko icyo mushimira nuko yafashe mama neza akamukunda nyine kavuka ntibanyice urumva nubwo nakuze nabi nkubitwa banyima ibyo kujya abandi bana barumuna banjye ari bo bahereza ibyo kurya ari mama ubikwima oya uwo mupapa mwese papa yabaga yagiye ku kazi mu gitondo akagaruka ku mugoroba urumva ibyo kurya byawe yabimenyaga gute urumva we yabaga araho ngaho mu rugo nta kazi yari afite nyine nk'umubyeyi yirwaga aho ngaho mu rugo noneho ngiyeho kugira ngo ampe ibyo kujya akabihereza aba bana ati urani baraba nibo bana banjye ngiye mubahereza ibyo kurya urumva ngiye noneho mama hari ukuntu wicara nk'umubyeyi agacisha ibiryo nk'aha ngaha munsi y'intebe ngiye ndi ku muryango nkabitorera ku muryango kuryama noneho nenarubatse ikintu bikiraro sinzi niba uri bubyumve neza umuntu wese udukurikiye uko biri kose azikiraro azikiraro ubusobanuro bwacyo kiraho nk'ikiri abashumba bararamo nicyo najyaga kuraramo ngiye ubwanjye mwana wambabariye siyo story man reka iyo story tuzayigarukeho n'abantu badukurikiye ndakeka bizaterwa n'uburyo bazayishaka niba ushaka kumenya story ya Softech uburyo yakuzemo uburyo yavutsemo atubwiye ko ari umuntu wakuze afite umubyeyi umwe ari we mama ariko papa ni nk'atara hari ubu numva ngo umugabo mama wawe we ntakintu yagufashaga urumva ni story babaje cyane reka dukomeze kugira utava no muri mudu wenda hari iyo tuzanayigarukaho ubutaha dutwi ya Softech niki cyaba cyaratumye utandukana n'uriya mukecuru akefu nawe imyaka mfite urumva ntago ingana mbese ujanishije ntago ingana n'uriya mukecuru icyatumye dutandukana nyine urukundo nari mfite ntago rukwiriye uriya mukecuru byarakoroheye ntago byari byoroshye byari bikomeye nyine amagambo avutambuka abantu ntambuka bamakato nyine urumva ibintu bitari byiza cyane byari bibabaje urumva gutandukana nawe byarangoye imwe bikaze cyane nyine ikintu kiri mu itangazamakuru ati dore wa mugabo wa mukecuru hariya gusa no mu rugo nyine icyo nshimira mama yaransenya nyine icyo kintu kibasha kumvamo anjyana mu masengesho aravuga ati wa mwana we garukiraho ngaho basi ibyo bintu bibasha kumvamo ntabwo byari byoroshye byari bigoye uko biri kose ikintu iyo kibaye gisiga ingaruka nziza n'ingaruka mbi sibyo kuba warabanye n'uriya mukecuru wenda hari kuri side imwe byari bibi ariko ubona bitaragusiga izina utari kugira yo utaza kuvugwa mu rukundo nawe umva ikintu cyitwa izina ryo izina ni izina urumva kandi izina mu gihugu ngo ni Softech wa mwana ukundana n'umukecuru w'imyaka ingahe iryo zina ryaraje ryaratambutse nararibonye kandi ranaryubaha nyine kumva ngo Softech ariko n'ababonye uwo Softech wa mbere bakababona Softech w'ubu ngubu bahita babona difference urumva hagati aho ngaho rero ndabyubaha cyane no bayitangaza makuru itangazamakuru aryubaha cyane none ni iki ukora kugira rya zina umukecuru yagusigiye ukomeze urisigasire kuko kuva mwakundana uretse kuba wenda hari twarumvise ngo Softech yari mu rukundo n'uriya mukecuru nta kindi gikorwa twari twumva Softech yakoze wenda ari kugira akomeza pushinge rya zina rikomeze rikomeye uriya mukecuru ntabwo ari we wampaye izina ryitwa Softech ahubwo ngewe Softech iyo tuvuze izina tuvuga hiti ya okay nshatse kumininga hiti sibyo hiti uriya mukecuru yagusigiye hiti y'uriya mukecuru rero nta hantu yakugeze buriya hiti nziza ni ikintu ukoze abantu bagikunze urumva ubu niyo video uyifunguye ubwawe ukayireba uhita uvuga utaya ni amahano iki kintu sinshaka no kukireba urumva ariko hiti nziza ni ikintu ukoze cyiza cyigisha kirimo byibuze inyigisho uri butange na mesaje nziza iri butambuke aho hantu urumva hiti rero numva nyine yaratambutse hari ababirebaga nyine bakumva ni sawa urumva ariko ubu ngubu izina Softech ahantu ryageze byo naho kubahwa Softech tugenda tuva no kuri mukecuru twavuze kuri shushu be reka tuze kuri shushu a akabaye cwende ntabwo koga Softech sibyo tugarutse kuri shushu a ubundi shushu a ninde abaye tubwira izina rye shushu a n'umuhanzi itwa Nora Softech impamvuze wenda hari abantu bashobora kwibaza ngo impamvuze akabaye cwende ni koga uwo Nora turabizi neza nawe ni umumama
naho ni umumama kuva ku mukecuru ujya ku mumama rero ndumva ndumva n'ahantu wavuye n'ahantu waretse sibyo ukomerutse ndamuzi neza sibyo ndamuzi neza wenda ari nawe tuzamusaba tuwahurize mu kiganiro kimwe merutse kubabona handi hantu mu kiganiro muri kumwe ariko ni umuntu nzi neza kubera iki wavuye ku mukecuru ujya ku mumama ufite abantu ahora nabeshye cyane sinzi ukuntu inkuru yawe yishatse buriya yozasubire neza yo nta mugabo afite Dekarek, bukambaye ndu mugabo afite umugabo aba yaranjanye mu ariko afite abana nta bana nta bana afite afite abana bangahe wo niba ufite amugabo afite umwana nzinumwe witwa nde yitwa nde umwana nzinumwe naga ari ngombwa wenda ariko wenda ari ku burenganzira bw'umwana cyangwa se naga ari ngombwa kwaza mu itangazamakuru umubyeyi watabishaka cyangwa se uwo mwana watabishaka sibyo reka umwana tumureke icyo ni ikintu cyambere menya ahubwo n'icyo ngomba kumanza ngacekinga neza nyene icyo cyo uzagicekinge uko Ya numuntu ashobora kwibaza ati se wonora kuko nge nyibona nahise mvuga ati kuko uyu mukobwa nawe ko ari umumama uvuye mu mukecuru rya mama wajye ushaka abana koko kuri umustari abasa ariko tuzi ko mwamukundwa nabara niki niki anga akantu zose twageze ari safte kigusa wabuze umwana muri event yanyu ipeze sha umva nkubyere rwose eri buyo irahari oya irekure umwana wese nagari anda ari bari naba uva ubwo nyine ubwo ngiye bona aho nyenuri ya nyine uri kabisa ya ubwo muri mu rukundo turi mu rukundo nta kibazo muri mu rukundo ya niki cyaba cyaratumye ujya kumushaka kugikose nayo ni mbere twari ah mbere twa tunari kumwe ariko eh natandukanye na gatoya nyine urumva ubwo mpita nkwamera hari iki kwamera hari ko uri amutati nawe ni umuhanzi ni umuhanzi eh akina amafilme cyangwa ni umuhanzi akina filme agakina akaba ni umuhanzi nafite indirimbo afite indirimbo byashobora kukamereza nimero ze nkazabahuriza hanyu mu kiganiro mwabikunze nta kibazo ndibuze kuyiguhereza ya safte kireka tunyana tugana no ku musozo wenda ari ubutaha bitewe n'abakunzi bacu comment baragenda batanga cyangwa se ibindi bibazo barifuza yuko tuzakubaza tuzagaruke kuko uri kubona imvura ntihatari ikirere kinani danje wenda ari nituza ikirere kimeze neza tuzakora ikiganiro kirambuye niki wabwira abakunzi cyangwa se abantu bose badukurikiye tugenda tugana ku musozo okay mbanje kubashimira cyane mukomeza kwirinda covid tuyitsinda dutwanyaguza urabona iyi covid yaratubabaje cyane yaratubangamiye ubu bitaramo biba bitambuka ewana twinjiza namwe mwinjiza ako gapfukamunwa kavuye ku munwa wawe byaba ari neza cyane kandi ngashimira wowe cyane urumva ngashimira n'abantu badukurikiye cyane kaba n'abasaba gutera comment kuri icyo kiganiro pe comment ibitekerezo byanyu biba bikenewe cyane kuruta ibindi byose reka tugushimire cyane safte tunasoza reka banze chimira abantu bose bari badukurikiye uwo ahuri wose wadukurikiye icyo tugusaba no gukomeza gutera like comment share ugiye duhereza n'ibitekerezo bigiye binyuranye kandi tukubwira ko uri umuntu w'ingenzi dusoza na freestyle nje kuririmba gusa oya nari Ndikora tanye kujya mu mavuta musaze ndikora tanye wojya mu mavuta nari musaze ya kwagi reka tubireke n'akibazo reka tubireke na freestyle rus oya mayi nago twasuze mu hanze tadusoreje dusoreze ikiganiro Nzaguhamagara kuri telefone Ngubwire ibanga riri ku mutima Nzaguhamagara ni Aro haro mukunzi Ese uzagaruka ryari Ese nzakubona ryari Magaze kuri uyu musozi Muremure cyane Nereja masiyo Thank you so much Bye bye ciao ciao